Ko biteye ubwoba, ko bibabaje, umva aka kantu. Nyine birangira bibaye kabisa. Ngo uretse gatoya, byarabaye, usambana n'umugabo w'abandi? Ego. Aha. Ongera ukumve. Nyine birangira bibaye kabisa. Ongera ukumve bwa gatatu. Nyine birangira bibaye. Mana we, mbega ibibazo Vestina yahuye nabyo! Yanda yasenyeye Vestina nayizanye, uburyo yamusenyeye, ese yaba yaramuhaye angahe? Byumve nabyo. Ampa n'amafaranga yampaye 200,000. Ngo? 200,000. Ngo? 200,000. Aha, reka dutangire gutya. Niba ari ubwa mbere isanzwe kuri uyu muyoboro mugari w'ibyegeranyo, ikisabwa ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo ujye ubasha gusobanukirwa na byinshi cyane bicanganye muri iyi si nzima dutuyemo. Ikaze. Reka dutangire gutya. Ubundi uno mukobwa yagiye gukora kwa Vestina, agiye gushaka amafaranga. Reka mbumvishe. Ese yaba yaragiye gukora ryari? Yagiye gukora kwa Vestina muri uku kwezi. Kwa karindwi. Mu kwezi. Hanyuma aza kuvayo muri uku kwezi. Navuyeyo mu kwa cyenda. Uyu mukobwa yagiye gukora kwa Vestina, akora akazi ko mu rugo, ariko nubwo yakoraga akazi ko mu rugo, yasanga habagayo umukozi usanzwe ubayo, uhorayo. Hanyuma uno mukobwa akajya agenda amusanga agiye kumufasha nk'ibisanzwe gukora akazi. Uzi se icyabaye? Ntacyo uzi, niyo mpamvu ugiye kukikubwira, ariko ubanza ukore subscribe, ubanza wumve hano. Umukobwa yakundaga kwambara utwenda tugufiya. Ndi gukoropa, ko njyewe nyine ndi umuntu ukunda kwiyambarira utwenda tugufi. Ngiye kumva nyine numva umuntu ari inyuma yanjye hose, umuntu ko numva umuntu ameze nk'umugabo, kandi hano tukaba duhari, kandi boss nkaba nzi ko ari mu cyumba, byaba bimeze biti? Mu guhindukira mbona ni umugabo wa Vestina, nahise ndamubona nyine, ndabona se ntangira kumwiyaka, ariko nyine ukabona nyine ntabwo ashaka kugira ute kubyumva nyine tu. Utangira kumwiyaka, ariko mbere yo kumwiyaka reka nkubaze kino kibazo. Kubera iki ukunda kwambara utwenda tugufiya, byongeye ukatwambara mu rugo uzi neza ko uri kumwe n'umugabo, ari mwebwe mwenyine? Washakaga iki? Njyewe niyo character yanjye, kubera ko niyo myenda ngira akenshi. Ubu ngubu ko waje utambaye imyenda migufiya, wambaye imyenda miremire? Ubu ngubu nyine nsa nk'uwakijijwe, niko nabivuga, kuko Yampaye inka. Yego, ubwo wakijijwe nyuma yo kwirukanwa. Hanyuma dukomeze rero. Okay, ni nabi, nta kibazo, ndumva. Reka mubikore ejo, ariko bisobanuye ko n'ubundi ibyo bintu byari bisanzwe bibaho. Ntabwo byari bisanzwe bibaho. Kuki wamubwiye ngo reka tuzabikoreshe? Njyewe nari, ni ukuvuga ngo nari, hari ukuntu wenda uba ubona utava mu bibazo, ukaba washaka ikintu ubeshya. Yewe rero nari ndi kumubeshya kugira ngo andekure, basi mbone uko mpikura nyine uwo mwanya. Byibuze ejo sinzanagaruke mu kazi, kugira ngo nyine wenda bitazaba. Mbere tika byaranashobokaga yuko wenda yanakongeza n'umushahara cyangwa akaguha n'andi mafaranga ku ruhande, adafite aho ahuriye n'umushahara. Kuki wabyanze? Of course ni umugabo kandi ufite amafaranga kandi mwiza, ni umugabo mwiza cyane, ariko impamvu nabyanze ni uko afite umugabo kandi Afite urumva umugore. umugore we yarankoreshaga, urumva ni nka boss wanjye, kandi buriya uba ugomba gutinya boss uko byasa kose, uko yaba ameze kose. Wari Njye nabikoraga nk'umuntu ubikorera boss, mvuga ati wapi, kuko ntabwo ibyo biceri nanjye nari mbyanze, kuko nanjye nari mbikeneye. Ariko nabanje kumuhakanira, mbona nyine ari kubyanga, ni iki n'iki. Araguforosa, yego. Aramforosa nyine, mva nyine tu nyine umubiri, twese tuba dufite imibiri, urumva nanjye mfite umubiri, nawe yari afite icyo gihe, urumva noneho yari yakaze. Mva birangira nyine tu, birangira bibaye kabisa. Ngo uretse gatoya, byarabaye, usambana n'umugabo w'abandi? Ego. Aha, mumaze gusambana. Nuko ye, nuko bararyamana, birangira amufashe ku ngufu, bararyamana. Ese wa mukobwa wundi yahabaga, mbibutse neza, habaga umukozi umwe, nanone hakaba haza n'undi ukora utaha. Mu yandi magambo, umwe yahabaga akora aba ibintu byose bihaba, hanyuma undi we akora aza wenyine, nta kintu cye na kimwe kihaba. Uyu nguyu wakoraga aza akongera agataha niwe waryamanye n'umugabo we, nk'uko mubyiyumviye ngo bararyamanye da. Hanyuma se wa mukobwa yaraje koko? Umva uko abivugaho. Biranga nyine, mpamagara wa mukozi twari turi gukorana, umukozi araza arabibona, amaze kubibona arigendera nyine, urumva ntabwo yari guforosa. Aragenda, urumva nasigaye mu kaga gakomeye, ndagira nyine. Ndamwinginga, ndamwigisha, ndamwati base. Yaraje abura icyo akora, amaze kubura icyo akora niko guhita yongera asubirayo, hanyuma nyine baza kuryamana. None se wa mukobwa we yamuhaye 200,000, barasambanye amuha 200,000. Mu yandi magambo uno mukobwa asenya urugo rwa Vestina ku mugaragaro. Ese wa mukobwa we koko mana we, nimero kandi subscribe, ufungure inzogera, urumva icyatumye urugo rwa Vestina rusenyuka, urumva icyabiteye. Aya ni amakuru muzangaye gutinda ariko ntabwo muzangaye gukora. Twikomereze gutya nyine tubarangira bibaye kabisa. Ngo uburetse gatoya byarabaye usambana n'umugabo w'abandi. Aha nuko nguko rero ayo ni amakuru yaragezweho, tuba tugira ngo tubabwire icyatumye urugo rwa Vestina rusenyuka, icyatumye ibintu bitagenda neza. Vestina yagiye muri Canada, agiye mu gitarama, biza gutuma nyine uno mugore cyangwa se uno mukobwa, kwanza ni n'indaya niyo wabivuga gutyo, asambanye n'umugabo we witwa Idris. Ariko se Idris yaje kubibwira umuryango wapida, uno mukobwa niwe waje kubyigirira uno mukozi wundi uhakora uhaba. Uyu mukozi wundi uhakora uhaba kubika ibanga biramunanira, abibwira umushuti wa Vestina, umushuti wa Vestina nawe kubyihangana biramunanira, abibwira Vestina, niko guhita akora gutyo. Rero abibwira mama Clarissa Vestina w'inshuti ye. Mama Clarisse se abimugane byagenze gute? Urumva wowe wabiganirije byabaye sheri, wabiganirije umukobwa mwakoranaga, umukobwa mwakoranaga nawe kubika ibanga biramunanira cyane ko nawe nyirabyo byari byakunaniye, abibwira uwo mama Clarisse uvuga ko mwari muturanye. Mama Clarisse we noneho bigenda gute? Mama Clarisse yaje guhamagara inshuti ye nka Vestina nyine, urumva ntabwo inshuti yawe nyine wakumvira iri mu nyine, yego bari kuyica inyuma mbega. Yarabimuhamagaye arabimubwira, Vestina nyine aramubwira ati mpereza abo bakozi banjye mbavugishe. Tuvugana nawe afite n'umujinya mwinshi, aravuga ati mwese uko muri babiri sinzagira n'umwe nsangaho kuko ibyanyu nabimenye. Ibyo byarabaye bimaze kurangira birakomeza, abakobwa barataha. None turari mu itangazamakuru ari kuvuga gusa nubwo yavuze yaje kugaruka asaba imbabazi abantu ngo bamubabarire rwose, 200,000 byari byinshi ntabwo ari kubihereza, kandi nawe ari weho ntiwabihereza. Sinzi wenda uko uteye, sinzi uko uteye mu mubiri wawe, ariko ni bakeya cyane babyanga aya mafaranga. Mushima we wakoze subscribe, wafunguye inzogera, reka dusubire muzi. Imana iguhe umugisha, kandi yibuke ko niba ari ubwa mbere warisanze kuri uyu muyoboro mugari w'ibyegeranyo, ikisabwa ni ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ujye ubasha gusobanukirwa na byinshi bisa nk'ibicanganye cyane kuri iyi si nzima dutuyeho. Naho ubutaha.